kazi ndaphiko leyi injalo munzu futhi kwanze ndawo yini akuse wande se ese umugabo papa wayivona hari umwana yigeze byarana na Benita nyine mu mawe nawe kandi nawe barabyana kandi bibaye mvuma none ntagiye giciye mugeze hanga iki ndumva rero icyiza pe Benita no kugira gute tugomba gushaka uburyo kitwa kimwe ikibazo kandi bikwijije uwo muraperi kandi uzaba mu mahoro ndumva rero icyiza pe Benita no kugira gute tugomba gushaka uburyo kitwa kimwe ikibazo kandi bikwijije uwo muraperi kandi uzaba mu mahoro reka mbyizere nyine ndebe ko bizakunde ku Benita njye mbona Benita kugira ngo ahombe ibyo yagezeho byose ntacyo atakora wowe bizakunda gusa nyine nari ngiye kujya mu kazi reka ubu tuzasubira kajya kwitunga Sharine rero ntabwo muzanye hano ntabwo byinshi cyane nanze ko twicara muri salo harimo abantu benshi bumve ngo ndaremerewe umva umugabo nazanye nawe angeze ahangaha bimeze bite se Sharine birebire bumve ngo sinzi ukuntu nabikubwira yatangiye kurengera Ivone yatangiye kumbwira ngo ibyanjye yabivumbuye mwumve ko ari inkuru ndende mbese nta hantu gifite mpenge ku mutwe mwumve ngo ibyanjye byose babimenye umuntu watangiye no kumbwira ngo umugabo wanjye ngo ni njye wamutaye ngo arabizi neza kandi rwose pe simbizi Benita rero reka nkubwire nawe hari ibibazo witera pe hari ibibazo ndeba nkabona nawe urabyitera gute sare ariko nturi umuntu mukuru ako Beni reka nkubwire reba umugabo wawe ndabibona mwaratandukanye urumva none se wagira ngo mureke reba uje ku mugabo w'abandi kwa mama Yvonne uri kumva papa Yvonne nawe urabizi ukuntu ameze uri kumva uri kunyumva ndabyumva none se buretse nkubaze uri waje gutera induru mu rugo rw'abandi urumva ibintu byose atari wari kubyitera ariko se ko umuntu umuze wese antera utwatsi ubu muri mugasanga ni mu mafuti koko nimba naragize imana nkabona umugabo none se umugabo wanjye uramuzi rwose nta kintu yari amariye mwese Beni reka nkubwire niba atari njye njyenye n'ukubwiye gutya n'abandi akaba ariko bakubwira ubwo urumva ikibazo ni ukurumva iki nyine ndabiyambaza nk'inshuti zanjye ubwo mukantera utwatsi Beni ntabwo umwanga pe ndanagukunda sibyo ariko njye ntabwo nagushyigikira ariko Beni reka nkubwire sibyo ndeba umugabo wawe mwaratandukanye uri kunyumva ndeba urugo rw'abandi utangiye kuruzanamo undi mugabo ubwo urumva ibyo bintu nagushyigikira cyangwa urumva wishyigikiye gusa uragira ngo mbigenze ni koko undi mugabo se mbese papa Ivona ntahari yabaye nabi yabaye ni nk'umusazi none se undi mugabo urumva gushaka umugabo erega reka nkubwire mfite uburenganzira bwo gushaka n'abagabo n'ijana njyewe ariko nyine nimba utanshyigikiye jye nakwiyambaje nk'umuvandimwe nkaho wambwiye ati ngwino nkwereka ahantu tujya byibura bavura bigenda gutya na gutya abo bantu bose ubikize ahubwo uzi ko nanze kuza ubwenge reka nkugire inama ya nyuma nutanyumva kandi ubyihorere ntabwo nkomeza kuganira nawe nyumva niba uwo mugabo ari umugabo ukubaha kandi agukunda nareke kuza mu rugo rw'abandi ajye kugukodeshereza iyi kure azane n'umwana wawe mu bantu izi nzu nzire uri kumva ndebe ninde ko izi nzu mbese ukurikiye inzu niba ukurikiye ibi rero urabikora n'imbwa yiruka ariko uzi neza ko papa Yvonne imitungo yose yarangije kuyinyandikaho hanyuma njyewe mvuge ngo umugabo ngo turagiye ahubwo tuzarubanamo bose umuryango wose nzawushyira hasi none ko yayikwanditseho urabura n'iki none se Beni reka nkubaze ubundi kubera icyo ufata uriya mwana nabi
kuki ufata Ivona nabi? None se ubundi reka nongere nkubaze. Ubona Ivona namara gukura akegera hejuru. Ubona iriya mitungo azayireka gusa. Kari wa mwana mukuru w'imfura uranazakureka gusa. Hakushobora kuri n'inshuti n'ibyo. Kuri umupfayongo. Kuri umupfayongo rwose. Ariko se usibye no kumupfayongo, erega bara nta kintu bantwaye. Iyamba ntabonaga nyina. Naho ibyo kumbwira imitungo yaranje kuyinyandikaho, byajya naho abandi bose bajya. Iswagize erege nta kibazo mfite. Ikintu cyose niteguye kurwana. Ese ubundi reka nkubaze. Iriya mitungo bajya kuyikwandikaho ni bande bari bahari? Nge n'umugabo wanjye. Hehe. Ariko sikumbaza byinshi je naguhamagaye ngo ngire inama. Erega iyo niyo ntamuri kongera. Erega nawe ndumva mu mutwe wawe uri umupfayongo. Nge ntabwo nshyigikira amufutiye. Ngaho ngire inama y'ukuntu nabigenza. Inama nayikugiriye ni iriya nta yindi. Ntagura urugo napfa kuruhagurukamo gutyo gusa ntibibaho. Rero reka nkubwire icyo urindiriye muzakibona. Nzakibona. Njyewe sinshyigikira amafuti, icyo urindiriyemo uzakibona kandi nta kindi ndenzaho njye nakugira inama. Umva mbara ujye muri salo batagira ngo twabihungije, na inama yawe nayo umse kandi urakoze. Tugende. Mama, mama, mama. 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 Mwana wanjye. Ihanganire kugerageza byose mba mbere bahana. Ariko ho mura bizagira herezo. Kandi bizarangira. Ariko icyo nakubwira cyo. Umuhungu uri muri urugo. Ujye ubasha kumwumvira. Kuko niwe uzakugeza ku ntekerezo zawe. Mama. Ihangane kandi byose mba mbere ba mwana wanjye. Ariko urugamba uzarutsinda. Kumbwira ibintu cyanarotaga ntabizi. Reka mbwire amagambo. Sanga nayo ntangiye ibizami. Buri munsi ngukanguka mubwire waje kankisinzirirwa ngukanguka mubwire niba iki sumbiye kumbwira nze namwe rwose fundi ibi ni ibiki waje mama horo we sumbu bana sansa ambabarira namwe sangaye sinisangaye n'inisho waje undeka nijoro sungu urabona ibinjoro bwa rya ubu ngubu amasa igiwa waryamye ahubwo kujya gucanita ariko rwose wese wajye ukarica akandi reka mubwire rwose wa muntu uranzengereza bujye wajye umunoro nkisinzirira aho kundi igihe ngenesabiye ngiye wanzu aho kundi ufite abadayimoni bagutera bakuza gusinzira abadayimoni umudayimoni ni wowe ubu ni se umuntu yaba ari umuntu umeze nkaho agakina abandi badayimoni bandi ariko ngenda ngiye nkubwire si byo ngiye ikintu nkwibariza ubundi ejo wagiye kubona ejo niruye nanjye nshaka kwiryamira uyu munsi abantu none dore bugiye gute ngambwira ejo wari wagiye kuhirwa ye nari nagiye gusenga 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 nyine ariko abantu barumirwa mwaho kabyara nese urumva nari nagiye he gusenga ze wasengeraga he none se ubundi ni ngombwa ngende umwana ugenzura kurya aho njye hose nzahura ntabwo uri umugore
kuba ndi umugwa bimenye ko ndi umugore sindi umwana ugenzura yes ariko ukagenda uvuze ubose ntago hano ntabana bari bahasize se ibyo ntago binde bibyabana ntukambwe ibyabana umva yo mubwire penito ubwo ngo umva ngiye mubwire kubundi ibyo cyabo bona bitakurangiye yoko uzi icyo nshaka ndashaka amafaranga yanjye nta kindi nshaka nabwo ubwo ngiye kundyama ntamaye amafaranga yanjye rwose amafaranga agiye nagwaye ibyo ntabwo yari abizi ndashaka amafaranga yanjye kuko ukundarana nawe ahangaha wa mugani wabyo ukazajya urana na satani cyangwa se nawe abadayimoni uri kuvuga sinzi n'imbaraga iwanyu ntabwo mbizi byari tukabana nabo ukaba ubizi neza yuko ubana n'abadayimoni ariko batihishe mu muntu nshaka amafaranga yanjye nagwaye kuko ndambiwe akavuyo kandi nijoro n'urusaku turara turwana ahangaha njye nkeneye kuryama nkabuze ngo njye mu kazi numva mu mutwe nta kibazo ngiye mfite shaka amafaranga yawe amafaranga se icyo wayampereye cyarangiye cyangwa mvuze ko wayampaye ngiye kuyafata ngo nyabike nayishyira inzu nk'uko wayampaye none se ubundi nimba uri kunyaka amafaranga ahangaha uryamye urahishyu warahubatse muri make ntukeneye kugira utegwe ahubwo reka nkubwire nimbuze ubwenge kandi nimbuze ubwenge nirinze gukora icyaha unshyire hasi ibyo kumwira nk'ibyanjye birandangiranye bindangiranye nkandese kwahubwo ni bwa gakino gatangiye ngo birandangiranye amafaranga hakuzi kudatekereza aye iki wayamenye wayamenye se kirarangiye ayinya si biki umva nkubwire ariko wari uzi ko hano umva nagusohora wambaye bogisa umva nkubwire ahubwo ntukarangisha umutwe umuza gusinzira abagore barakwiye buri munsi hakubundi ubona uri umuntu cyangwa wa mugani w'inyamaswa kangasha wishi kangasha ngo amafaranga azagenda ate mba nkubwire ahubwo njyewe njye namaze kumenya ibintu byose ariko ubundi ukeka yuko ibintu byose bibaho ibyo ukora n'ibyo ureka byose ndabizi ariko nkora iki ubwo uraho uranshuka ngo amafaranga ngo yishyuye inzu ngo n'ibiki n'ibiki kandi inzu warayishimuse icyo ni icyambere ndabizi wayatse ba nyirayo urumva rero rwo turi manga rwari rufite umugore n'umupapa urumva bagira n'umwana ibyo byose ndabizi urumva icyo ni ikintu cya mbere nshaka kugira ngo ngiye mubwire ikindi gikurikiyeho washakaga yuko ugiye kwishyura kandi waje ugira ngo ugira gute ari uje kugira ngo twivange muri bino bintu uriya mwana tuboteze wari ukwiye kujya gute kumureka ukamenya neza yuko hano ari iwawe ukamenya ko afite uburenganzira nk'ubw'abandi bantu urumva utagira ngo ibintu byose ngiye ndimo kukubwira ntabwo ngiye mbizi ngiye ndabizi pe urumva kandi ibyo wahemukiye uriya mugore n'ubu ndabizi neza mama Yvonne mwari inshuti niwe kuva mbere hari undi uhetse kuvuga ngo njyewe ngiye ndakubwira ni mama Yvonne umenye yuko waje ujya mu bintu byiwe urumva ukambeshya ibyo mbeshya byose ntabwo nshaka kugira ngo ngiye ngire gute tubisubiremo ariko icyo nzi ni uko wamuhemukiye kandi mwarahoze muri inshuti yipfishije umuntu aripfisha se yaripfishije n'impamvu nana yaripfishije urangije aravuga ati noneho reka njye gukaba imitungo ye tu ariko beni uribuka ukuntu twahuye umubwira nako waranambeshyaga ukambeshya ngo uriya mwana ngo umupapa ngo mwamubyanye ngo yarapfuye kandi mfite amakuru kugeza ino saha y'uko umugabo mwabyaranye agihari ntabwo yapfuye nawe usibye kumbwira ngo nawe yaripfishije se isundi ibyo bibwira runaka umva nkubwire ikindi kirenzeho twari twarapanze tuvuga ati tibazi mbonye umugore uno mugore kamuhereza amafaranga agire gute ashaka ikintu yakora anishyuye n'inzu tunabanye nk'umugore n'umugabo mberanye imiryango n'inshuti n'abavandimwe bose mbona amafaranga urangije amafaranga yanjye urayafata urayarya urumva mbeshya ngo urayakoresha mu bintu byose byaguteza imbere ngo wishyuye amazungu n'ibiki kandi byose uri aho ngaho urimo gufindafinda kugira ngo ugere gute uyarye rero kagiye mu bwiza ukuri ugomba kugendera kuri kondisiyo zanjye amategeko yanjye n'amabwiriza wabyanga twese tukabihomba kandi kuri niko kuri ngiye ngo uhaye kandi ngiye nta mishinga ubu ngubu ngifitanye nawe niba udashaka ngo twumvikane kabanyamarenge mu kazi ukajya mu magambo ubu se ndajya mu ko wambwiye se ngo ndakubyukije mu gicuku ubu ndabyuka ngiye muri kino gicuku ngiye ku kazi mba rero ngiye mubwire twumvikane ibintu byose urimo ahangaha ntabwo ari ibyawe ndabizi rero niba wanze kugabanya amarere twese turabihomba
Uzajye tuvugana kuri telefone ko ndumiwe. Mbega uzanasura ari iwacu ntabwo ari kure cyane.